Hello guys, umeze mute? Mwongeye kwirirwa. Umunsi rero muze dukorane burger from scratch. Okay, nagari from scratch neza kuko imigati yo dizira hari. Ni gukora na burger gusa. Muze tubane muri aka kanya. Eh, na urashaka kubasuza? Eh, kubasuza. Abwire ngo hi. Guys, nous muri viande ya shenongemo amavuta makeye. Ikindi iyo udafite chaperire yo gushyiramo ufata umugati ukashyira mu ifuru ukuma cyangwa ugashyira muri microonde ugashyiramo umuriro mwinshi kugira wume. Ubu niwe ngiye gukoresha nanjye niyo mfashe. Cyabaye kibuye ngiye kukivungura cyane. Ubu kugenda rero uvungura gake gake. Izo ntoki zakarabye. Zakarabye rwose zirakubye. Ok. Kugira bimere nyine nka shapirire neza. Ariko mva birashyushye koko. Ariko akagati kanjye kanashiririyeho. So guys, tugiye gukoresha umugati wa sandwich twaguze amaronde. Uriyo tugiye gukora niyo mpamvu mbirambuye gutya kugira ngo nibura umugati wa sandwich bibe bimeze nyine kimwe uko byari bimeze nko muri ronde. Ubu murabona ko nashyizemo amavuta ari menshi pe. Sikaye narihanye amavuta. Namara gushya ndahita mbishyiramo. Guys, imigati rero ni iyi ngiyi nabanje nyine nshyira ku ipanu kugira ngo ireke koroha kugira ngo nyine ireke kuremera kwa kuremera. Gigi, noneho iyi ngiyi ni ya sosi ya baga nakoze izi niza nyama zo muri baga zarangiye nakoze na sosi zo nazo nazishyuhije. Ndashyiraho n'utuntu tw'udushu duke duke two kubeshyabeshya ko harimo salade. So guys, muragerageza mu mbone kuko nta bundi buryo nabikora. Ubu ngiye kugenda nshyiraho ino sosi ku mugati. Noneho shyireho intoki zanjye zirogeje. Mugira ikibazo nshyireho ya nyama. Ubu nishyireho agashu ko kubeshyabeshya. Uri kubibona se? Ubundi
uyu mugati wo hejuru nawo nshyireho isosi ubundi nshyire hejuru muri kubona baga yanjye murabona ko nubwo iri mu bwoko bwa sandwich ariko ni baga yuzuye kankore n'ibindi rero ni gutya nabyo ngiye kubikora ndabereka birangiye neza neza guys murabona ko umugati nongeyemo sosisu ne nayi bajyana ko jambo umugati urimo jambo agashu fromage inyama ubu rero tugiye kwataka ni kuba hari review urumva bimeze gute umva bimeze neza bereka ko ni meza nk'imbere Ah, vous avez pas ça, vous pouvez sandwich, vous pouvez. Ubwo haya manota umutetsi. Mirongo icyenda n'umunani n'ibice. Ibyo bice ni kubera ki utabimaye. Ibyo bice kubera ki utabimaye. Ese umuntu ujya wuzuza? Ese utangiye imico y'abarimu? Kuzuza kirazi. Iyo rimwe n'igice. Nayishyizemo imikorondi irayonga niwo watinze dore yagiye yatinze ngabasezere nyine komeza utyo bye abashu naho utaha se Gianari